twumvikane uyu munsi ni umunsi udasanzwe kuri mwe. Uyu munsi ni umunsi usobanura intangiriro y'ubuzima bwanyu bw'ejo hazaza. Ubu mushoje amashuri yisumbuye mu myaka iri imbere, muramufite icyiciro cya mbere cya kaminuza mu mashuri yanyu, right? Nyuma y'umwaka umwe gusa mushoje kaminuza, muzajya kwiga ikindi cyiciro mu bice bitandukanye birimo no mu mashuri akomeye yo mu mahanga. Nyuma yaho mwese uko muraha muzatangira kwisanga muri kariyeri mwihitiyemo kandi mukunda. Muzisanga mu bigo bikomeye muri iki gihugu ndetse no mu karere kose. Nyuma y'ibyo byose muzatangira mushyingirwe, mwubaka amazu ndetse muguramo modoka mwifuza. Mu myaka icumi iri imbere nta gushidikanya umurongo w'ubuzima bwanyu n'abazabakomokaho uzaba uri mu biganza byanyu. I'm sorry mister, nitwa Uwiringimana Patience. Mbabare kuba nguciye mu ijambo. Ndashaka kugushimira ku byuvuze ariko kandi nkakwereka uburyo ukuri kw'amagambo yawe gushobora gutandukana no kuri kw'ibizaba mu minsi yahazaza kuri twe. Nzi umubare wa benshi bambaye amakanzu yemeza isozwa ry'amashuri ya kaminuza bafite imyaka 21 bakaba mu bushomeri kugeza ku myaka 27 nyuma bakabona akazi. Nzi benshi bashoje ya kaminuza ku myaka 30 ako kanya bakiyarangiza bagahita babona akazi kandi keza. Hari benshi batagize amahirwe yo kwiga kaminuza ariko bakaba amaginga y'abakora ibyo bakunda kandi bishimira. Nzi benshi babonye akazi bakirangiza kwiga secondaire, yewe nahembwa amafaranga menshi ariko bangurunuka akazi bakora. Hari benshi baciye mu gisani icuraburindi hamwe bumvaga nta kizere cy'ejo hazaza ariko bakaba babona umucyo hazaza kubw'inzira bahisemo mu buzima. Hari benshi biyumvagamo ibyo bazakora bagifite imyaka 16 nyuma bagahindura ibitekerezo ku myaka 23. Nzi benshi bafite urubyaro ariko bakiri ingaragu bidasubirwaho. Nzi benshi bashyingiwe, yewe bakagira n'ubukwe bwiza ariko bakabona urubyaro nyuma y'ibinyacumi by'imyaka bategereje. Nzi benshi babana nk'umugore n'umugabo ariko bafite abandi bikundira byo gusara. Ndabizi yuko uzi benshi nawe bakundana byo gupfa ariko bambuwe uburenganzira bwo kubana. Niba ubyumva neza, ingingo yanjye irahamya ko buri kimwe kuri twe kiba mu gihe cyacyo mu buryo bwacyo. Fa kubisaha igeze gusa. Raranganya amaso mu nshuti zawe, bamwe urabona bakurenze abandi nawe wumva barenze ariko si byo. Bafite igihe cyabo mudakwiye gusangira ndetse nawe niko biri. Gira ukwihangana. Ku myaka 25 Mark Cuban yakoraga ubuseriveri mu kabari. Ubu ni umwe mu bashoramari bakomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba n'umunyamigabane w'ibanze muri asosiyasiyo y'abakina basket muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Jack Ma yatangije Alibaba ubwo yari afite imyaka 35 y'amavuko. Morgan Freeman yatangiye kumenyekana ku isi ubwo yari afite imyaka 52. Kuba wabona impamyabumenyi ya kaminuza ku myaka ishyira 30 ni ukuri byakubera. Mukunze kumva urunana, harya bushomba ageze mu wakangahe yiga? Kuba utarashyingirwa ku myaka 30 y'amavuko ariko ukaba ufite umunezero utajijisha, ni ukuri nibyo ukwiye gukora, jya ubisangiza n'abandi barabikeneye. Kuba wagira umuryango ku myaka 35 ibyo ni ibintu bishoboka cyane. Kugura inzu y'inzozi zawe ku myaka 40 birashoboka nta gushidikanya. Ntuzemere uwo ari we wese kukwirukansa ashingiye ku muvuduko w'igihe cye ndetse n'amasaha ye. Umuhanga Einstein yaravuze ati, ibibara byose siko bishobora kubarika ndetse n'ibibarika byose siko bishobora kubara. Bitekerezeho. Kimwe mu byo mbabwira, iki ni ingenzi. Tuza wiremera ubuzima bwawe bufite igisobanuro cyuzuye ndetse gifite intego. Ndetse bige gukoresha ibyo bitatu mu gukora itandukaniro no gufasha abandi kumenya icyo kuba hari cyo. Ibyo ni ubibasha, uzaba ugeze ku ntsinzi yuzuye kandi y'ukuri.